street. Umunsi wa mbere nkubona ku muhanda byahise bindeba. Wankunze ukimbona, yego. Ah, urwo rukundo uzagenda urufana. Amavubi niyo yabuze abafana. Is exhausting. Iyo umugore w'inyuma aricuza, naho umugore we atangira gusuzugura umugabo. Look, I'm sorry. Ngo bababara nk'ipusi n'imbwa. Ubundi mbabarire, ariko baye ipusi iyo igeze mu rugo rw'ahandi ikahasanga amata n'imbeba nyinshi n'inyama, ntibe ikigarutse iwabo. Ariko imbwa ibyo yajyamo byose ijya buriya ijya guca inyuma nijoro, ikagaruka mu rugo ikarinda sebuja. Ngo niko abagabo n'abagore babatandukanya mu bijyanye n'imicanire y'inyuma n'iki n'iki. Uyu kureba yahise asiba nimero z'uyu mukobwa. Yacu ni hano agiye gushirira kabisa. Uye yacu azayamara rwose, ni nk'ikiryabarezi. Ewana, dore ayanjye naye babonye. Izi mbaraga tuzazisangira. Urabona abagabo ukuntu bakubona bakazamura amafaranga. Abagabo babuze ubwenge ari abagabo, tuzabapfukamisha, tuzabagira ingaruzwa mabizu, ingaruzwa ngutiya. Ikintu cy'ikigabo kirabona umukobwa kigahaguruka, kigakoma amashyi, kikazamura amafaranga. Abagabo turi abakera koko, Njye mbona hari aho igitsina gabo gisigaye kinsebya. Urugo iwanyu ngo ntago aba aziranye n'umugabo wawe, ahubwo hari igihe umugabo n'uwo mukobwa bigira nk'aho bataziranye. Uyu ni umushuti wawe, yitwa ndetse aha twishimiye kubamenya. Nijoro bararanye, nahiye koko. Uzi umuteguro uba i Kigali byose ndabivuze. Mugire mujye mwiga kwihangana cyane cyane, byabafasha mugiye musenga cyane. Ubundi umuntu aragucaho, yakureba nawe ngo kiriya kintu ni umwanzi wanjye. Ubwo hagashya rega gasani, umuntu aravuze iwowe ukamwirukankana kereta, umuntu arakugendera nawe ukitambika umuhanda wose ngo noneho turebe aho uca, ngo nanjye nguhime. Bidatinze hari abaje birangiye, ariko polisi yo muri Amerika iza birangiye, mujya mubibona, yaje birangiye. Aha tuje gukora enquête y'ikize, tuje gukora enquête. Polisi yo muri Amerika, polisi y'inaha noneho ndayishimira, ikora akazi neza ku gihe, ndayifana koko. I'll be right back. Uzi ko hari n'igihe njya nikoresha agakosa mu muhanda mbishaka kugira ngo bampagarike, mbonereho amahirwe yo kubasuhuza. Yii! Kubera ukuntu mbemera, ni ukuri. No. Wari wagerageza black jack? Ngwino nkwereke ukuntu babigenza. Titi Brown bamusiga hano, nta mukene ugira ibye koko. Ikintu umukene cye agira ni inzara. दिखाई नहीं दे रहा है और Titi Brown. Priya change होती जा रही है। Bisa nka menya nimba utari no kubibona, bisa nkaho chérie wawe yahindutse. Oya, Priya ndamwizera, ndamwizera. Nuko abahungu bose baba bavuga, ah, ndamwizera gusa nyine. Ababibona ukuntu umusore aza agahita amutwara chérie. Do umukobwa ibyishimo ariko afite muri iyi minsi uri kubibona. Reka, nta muntu wanga sécurité y'umufungo, amafaranga aguha umutekano koko. Hari hano uturabyo twa buri kanya, abandi barazana umufungo, ukazana indabyo. Iyi ni Titi. Mama irazimye, mama irazimye. Hey! Ufite chargeur wapi? Ufite akagozi wapi? Ufite akabuno wapi? Akabuno ngo ni ka kantu ka telefone kwasa. Ariko Abanyarwanda murita ihura n'umuntu muri hantu ndenda ahantu, mbona umukobwa araje. Mwiriwe roke? Ni yego, ntazi ko ariko ngende icyamare babanze wanije akabuno ko mfite umugozi. Narumiwe. Urakoze mama, waramutse Jordan. Sasa abantu bo hanze cyangwa se abantu bajijutse baturusha ikintu kimwe: iyo papa na mama baserereye cyangwa umugore n'umugabo, ntabwo babivangamo abana. Umugore urabona abyuka telefone umwana atihamagara papa wawe muvugane, kandi azi ko baraye baserereye. Ariko uwinaye abwira umwana iso ni indaya, iso ni ikigoryi iki, agasebya umubyeyi. Ibyo bintu ni bibi, muzabicikeho, bijye biguma hagati yanyu. Umwana wanjye ameze ate? Where are you? Uriye papa kutaraye mu rugo? Daddy had to take a Aha hari urugendo nagiyemo rw'akazi. being a good boy. Ariko ari umugore w'inaha yahita abwira umwana iso nanamwirukanye n'ubundi n'imbwa iyi nzu usiye. Nuko imvura iri kugwa, umugabo yikuramo ikoti. Umugabo nta magambo menshi afite. Bimeze bite? Ni nk'umuntu yahuye nanjye mu nzira. Ese Ruki buriya ajya avuga? Reka reka, njye mvuga iyo ndi gutanga ubutumwa bwiza, ndi kubwiriza n'iki, n'ubundi sinteze kuza. Ii! Umugabo ari hano ari gukuramo impeta menya yubatse ayijugunya, akibuka ko kera yajyaga avuga ati n'ubundi ntiduteze gukora ubukwe, none yaje guhubuka arabukora. Yazanye icupa ry'urwunge. Umugore yaje arira. Chérie, ndabona uri kurira. Urebe za nshuti tuba dufite, ibona utandukanye gato n'umugore wawe, niza kumuha keya byafi. Sleeping with Marike yaryamanaga na Reyina. Dore ukuntu Kennedy yigira nk'atari abizi. His baby. Iye, atwite n'umwana we. Mbega umugabo! Icyuma uyu munsi nta mbunda nshaka. Umusore mwiza utajya uvuga menshi, ariko ni umwicanyi nyine. Umubonye utamuzi wamwibeshyaho ukavuga ati: "Uyu musore kasa nka miseke igoroye." Miseke igoroye ni njye. Kwasa nka sheriff w'umujyi, uwo nawe ni njye. Kwasa nka kimomo, uwo nawe ni njye. Wa musore ni ibogari rwose, asa nk'akarere k'ibiyaga bigari, ako nako ni njye. Ako nino turori. Umugabo yajwemo. Bagabo, muca abagore banyu inyuma. Hey, nakubwiye ngo iyi filime irababera isomo. Ngiye buriya nabatumweho. Noneho abagore uyu munsi baze kunyoherereza amafaranga. Ndi kubuza ibigabo byanyu kubaca inyuma. Munyoherereza akantu, cyangwa se ubutanzazane filime none ibwira abagabo kubaca inyuma, sibyo? Sterling is on. Filime ikimara kuyibona, uhita wohereza amafaranga kuri MoMo yanjye. Bitise ubutaha ndatwika, ndatwika se. Trust me, Malik. Marike, nyizera. Nata atareba inyuma n'iki n'iki asigaraho. Ikigabo nta mikino gifite. Nakubwiye ngo abantu barasaze. Hey! Kandi bino bintu biterwa no kuba mudasenga. Cyangwa mugiye musenga, bituma umera neza mu mutwe, ukumva ukunze n'abantu. Naho muri aho ntimugisenga, muri mu mayoga, ibitabi, mwiyandarika n'iki n'iki. Niyo mpamvu usanga ibigo byarabaye ibinyamujinya, abakobwa ni uku, bose babaye abagome. Turyamane, ndabibwira umugore wawe. Ehe, bagore, buriya hari umugabo ushobora kuba yaraguciye inyuma rimwe, umugore wawe akaba aricyo kintu, undi ininja ikaba ari kimukangisha. Genzerekana amafoto umugore wawe turi kumwe, nutwemera ngo twongere turyamane. Ugasanga umugabo wawe baramugwatiriye, wowe ukagira ngo nuko abikunze, kumbe baramufatiriye. Rero bagore, mujye mwumva abagabo banyu mu gihe babaciye inyuma, mubanze mumenye icyabiteye. Katorore ha ubundi.